Ndagushimiye ukurikiye ino video kikigaho gikurikiye Imana iguhe umugisha kandi ngushobora kwese subscribe ugakora share ugakora like turi ku Mukanguzi TV y'Umukanguzi TV aho niho hazamukira ijwi y'Umukanguzi ugakangura niba uri mu bihe bigoye umenye ko ugomba gukanguka turi kumwe n'umuyobozi w'uru rubuga cyangwa n'umurimo Imana imuhaye ashyize ku mutima yitwa Anicet niyomugabo ni evangelist n'umuvuga butumwa n'umukozi w'Imana niwe tubanye ku Mukanguzi ni channel wanyuze ubutumwa bwiza bwa Yesu no gusenga tumaze iminsi ku Mukanguzi mu masengesho aho twagize cyifuzo ndibuka mu kiganiro twakoze muri kakumva ni cyifuzo twakuye mu kiganiro harimo dusobanura kubigendanye na karande zimubazaho ndetse za kugira mu kujyamishirwa yo gutangira gusengera no kuba yabasobanurira abahamba amasengesho ndizera ko abayakoze mwamenye byinshi ari sinakwakiriye kandi uhawe nikaza ndi kumukanguze n'undi ni wawe imana ihabwe icyubahiro mwakoze dushimiye imana dutije uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'imana ariko kandi dushimiye na bene data muri kumwe natwe mu mwanya wo kuganira ijambo ry'imana rutanze umwanya we mugani nko wakoze subscribe kugira ngo ijambo ry'Imana rijye rimugeraho ariko kandi dushimiye na bene data twabanye mu mwanya wo gusenga ya nubu tukiri kubana nabandi Imana ibaho umugisha yego kubona ko iki kiganiro baza gushiraho ibitekerezo cyangwa comment zabatubwira uko bakiriye amasengesho n'icyifuzo cyabo n'uko wabibona n'ibiganiro muri rusange turagarutse kandi turakomeza tuganira kandi kuri karande kugira ngo nakoze ndabashaho kugenda babimenya mu rwego butandukanye mbere yuko tuhinjira nyemerera ubanze ushime Imana usenge turagushime Imana ihoraho witwa Uwiteka Imana rurema uri rubasha kandi Emmanuel uri Imana iri kumwe natwe wamanuye ihema ryawe utuye mu mitima yacu niyo mpamvu dufite kuguhamya kandi turi mu isi y'amakuba tugahamya umunezero umunsi w'umubabaro tugahamya ibitwenge igihe cy'amarira n'ukuri kumwe natwe icyo nicyo kimenyetso cyawe muri twe umwuka wawe wera ahamanya natwe ko ijwi ry'impanda rizavuga tukitaba nuhimbazwe dusengeye umuntu ubabaye kugira ngo anezezwe n'Imana nuwishimenye umurinde kwishimira mu makuba azamutera kurimbuka ahubwo buri muntu wese ukomeza impamvu y'ibyiringiro bye kugera umunsi wo kukubona none n'iteka ryose Yesu Kristo amen amen reka dusubire inyuma dusubire mu kiganiro twakoze ahahise kiganiro bakurikiye twakoranye ngende twa ndamukunda Patrick nange uranyakiriye ku Mukanguzi turakwakiriye ku Mukanguzi abatazi ndamukunda Patrick uretse ko mu kiganiro giheruka ho kwijwi ry'Umukanguzi uriho ifoto yawe iriho Brito uriho ko twigeze twakwifashisha nk'urugero mu giterane cya Pentecote twarimo ariko kandi no kumubwiriza TV yego naho bagusangayo ikindi digeze kuza ku Mukanguzi umunsi yatambutse dukwana ikiganiro turi kumwe na pastor Edward yego nabonye no muri comment ari abavuga nabwo ni karibu urakoze no muri comment nabonye abantu nabonye ari abantu bavuga ngo baranze barankunda ku Mukanguzi abantu bajye batwandikira batubwira ko twagiye duhura nabo cyangwa bagiye bakurikirana ikiganiro tujya tugira kuri Life Radio bitasobanurira yego ya ndakunezerewe na hano ngiye mbivuge ndagukunda kaese ko yivuga kenshi nuko ngiye ndagukunda urabizi ko abantu mukunda nambamo ariko urabizi ko ngaragaza urukundo kenshi kuruta kuruvuga yego none ubwo uvuze ko ngiye nduvuga n'urugaragaza Asante bari kumugisha Imana ikugirire neza. Aha, twarimo tuganira ku bigendanye na karande ubumo wa karande. Twatwe twaza ngo karande zibaho. Tubona ko zibaho urabisesengura. Turakomeza muri uwo murongo. Ubundi karande zizanwa n'iki nongeye guhera. Twemeje ko zibaho zizanwa n'iki. Zituruka hehe. Rino turebe uko zikira tugana kwicyagira ubundi mbere na mbere reka tubanze duhere mu buryo bw'imyuka yego ko niko gukora kw'imyuka n'ubundi ko karande n'uruhererekane rw'ibihe reka mvuge ngo bitari byiza ko ntago turi kuri karande nziza turi kuri karande mbi icyo nshaka kuvuga ku ruhererekane rw'imyuka reka duhere kwa Noa tuze kwihuta cyane tugere muri Egypt abantu bamenyereye wenda duheraho yego arabagabo mujye mwumva muri Bibiliya bitwa bakarudaye Imana ihamagara Aburahamu
yamuvanye muri Uri y'Abakarudaya Imesopotamiya niko njya numva bavuga Mesopotamiya no kuva India kugera hano hafi na Ethiopia iyo tuvuga muri Uri y'Abakarudaya wari umugi wari ufite imana mu buryo bubiri ibigirwamana bigaragara bivanywe mu biti bibajwe cyangwa amabumba abavuga na masanamu yego sanamu nubundi ni igihindi salamu sanamu nat salamu ya ibipupe imana ziremwe n'amaboko ariko kandi hakaba abakarudaya bari bafite ubushobozi bwo kuba communique imana ifashe tubisobanure nkuko numva mukwiriye kubyumva abakarudaya bo ntabwo basengaga imana zigaragara zibiti n'amabumba ahubwo bahamagaraga imyuka y'ikuzimu ikabitaba gute bwo aba bakarudaya bafite inkomoko mu gice cya gatandatu cyitangiriro ni musoma bibiliya iravuga ngo bibiliya y'ikinyarwanda iravuga ngo nabana babantu yego teoloji ivuga ngo abana Britoni ivuga abana b'Imana ibice bitatu barongoye abana babantu barongoye abana babantu ibice bitatu byitangira ibice bitandatu byitangira ngabantu bakomeza kuba babicyo gihe abantu baba babi ntabwo babaye babi kuko barongowe nabo ngabo no ahubwe inkomoko munyumve yego iyi ni imyuka mibi sorry sinzi uburyo muza kunyumva ariko imana ikingure ku ntekerezo munyumve yego patri wemera ko umupfumu ashobora guha umuntu utabyara umuti akabyara I know ndabyemera urakoze ni uwo mwana ubgaturutse he kumyukamibi umupfumu akurutse kumyukamibi umyukamibi iyo myukamibi itanga umwana umyukamibi irabyara rero wemera ko ibyara yego urakoze asante unyumvishe vuba ndakumva cyane none iyi myukamibi rero yaryamanye n'aba bakobwa bibiliya iravuga ngo nibo babyaye bya bihanda byatukaga imana yego Ibi bihanda bituka imana kuki biyituka nuko biri contre nayo biri mu ntego ya satani baje gushyira mu bikorwa inzira y'abadayimoni twarabagabanyije mu byiciro byabo dusobanurira abantu imikorere y'imyuka mibi Paulo yavuze ahantu ho mu ijuru yego iyi myuka mibi y'ahantu ho mu ijuru iri mu matsinda hari abo twita ngo na mashitani ni rusange daimoni na shitani ni bamwe ko byose ni imikorere ya satani kandi satani mbibutse ko ni umutware wabyo uboshye ariko aragaba agaragaboze araboshye ariko aragaba aragaba kuko nubundi ataboho asubunda umwamajya ku rugamba ate nangiye kubaza ngo yaboshye gihe ki ukarutemera ko ataboshye ubutemera ko ataboshye Imana ishimwe kuko ibyo mutemera byose singombwa ngo ingaruka zabyo zibagereho. Yego. Imana ishimwe ko ikomeza kukurinda. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki? Hari se kibi twita devil. Yego. Hakaba na demons. Abadayimoni. Nitsinda ry'abadayimoni ni bari abamarayika bahoze ari abumucyo bahinduka b'umwijima bamanukana na satani bakimanukana na satani babaye ingabo zikuzimu hasigara imyuka mibi itari ku ruhande rwa satani ntibe no ku ruhande rw'imana ariyo yitwa sekibi niyo devo bibiri iravuga ngo ni imyuka abo badayimoni nibo bibiliya ivuga ngo ni imyuka yo mu kirere ikorera mu batumvira imana ikorera mu batumvira imana mu batumvira imana nituvuga imana mwumva imana rurema yego turi kuri karande abatumvira imana rurema bagomba kuba bafite indi mana bakorana nayo yego bivuga ko buri muntu wese afite imana byanze bikunza kuri exactly kandi uvuga ngo na mana ngewe ngira bibiliya yaravuze ngo nta kigore kizabura ikigabo habwa ari uburyo bw'umubiri murabizi ko ari abapfuye batarongowe no buryo bwo kwizera ariko bibiliya iragarukira avuga ngo umwe azajya aza ku mugabo akamubwira ngo nyitirirwa ariko nitunge ijambo ribanza nkababara nyitirirwa ariko nitunge ngewe nitirirwe ko ndo umukristo ariko ijambo ryawe uzarireke ibintunga by'abakristo byihorere nzajya nishakira ibimbesha arare mu kabari arare kwa maraya kugira ngo abone ibimutunga ariko ntuntunga ariko nkwitirirwe ariko nitwa umukristo ariko nitwa umukristo sibyo nzitunga
ariko nitwe ko ndu wawe nibura ngende ndi fier y'icyo gusa iyo myuka ikorera muri abo bantu rero batumvira imana imana mhm noneho abakarudaya nibo bantu bari urufatiro bari inkingi y'iyi myuka kuko nibo reme nibo banze ryo kuroga kuragura kubandwa no guterekera mwisi n'abakarudaya niho bivuka yes aha nico cyatumye imana ibwira Aburahamu ngo va muri uri y'abakarudaya siga inzu ya so n'igihugu siga ufayu Aburahamu tera amenya amateka ya karudaya yakurikiye Aburahamu abaza amateka tera yaguye iharani ntabwo yagumye muri uri y'abakarudaya yasize nibigirwamana avayo mu ntega amatwi mu nyumve iyi myuka patri ifite imbaraga nibyo nababajije wowe ntiwemera karande warangiza ukemera ko dayimone yarayikuniga yakunizitese yagufashite ntiwemera karande ukemera ko bagukubisa igihembe cyagufashe gitese ryanyuze hehe ri kudiha hari umushumba nimerutse kubona ari kuvuga ngo umuntu yikorera deliverance ubwo uba waboshywe nande ku buryo wibohora patri kurerwego waboshywe kurerwego rugushobozwa kwibohora erega ntabwo satani ari imbuto yavo kusanga mu muhanda ngo kubite gatomboke kagwa kure y'amaso yawe cyaho kandagira ugasonyora umuririmbyi yaravuze ngo ingabo za satani zirakomeye tudafite umwami Yesu zaduhindura rero abakarudaya ari naho dukirana n'ibintu mu ntega amatwi mu nyumve abakarudaya ntabwo baba abami ntabwo baba abami ntabwo baba abami ahubwo ni abatware b'abami bari hejuru y'abami ntabwo bajya bategeka ahubwo bayobora abategetsi bategeka aragutora akagushyiraho mu ntego y'icyo ashaka kugeraho akagukoresha bimika abatware bamwe na bamwe muri inosi Oh. Umutware wimitswe n'umukarudaya kugira ngo turavuga ya myuka y'abakarudaya iri mu bantu yes. kuko uyu munsi yego iyo myuka y'abakarudaya iri mu bantu uyu munsi iyo bakwimitse kugira ngo ingoma yawe ikomere umena amaraso utanga ibitambo ingoma yawe ntitanga ihumure nta mahoro bakugiriraho ntushobora gukunda ibifitiye rubanda nyamwinshi ubaho mu buzima bugendera ku izina ryawe ukubaka ibikwitirirwa ariko abandi badashobora kugira icyo bageraho yego none musubira inyuma ni bande bari abapfumu bo muri Egiputa ntagara abanyegiputa n'abakarudaya bari baragiyeyo bahabwa akazi bajyayo nibo bimitse bajya kujya kurebera umwami ibyo atabona Nebukadinezari arota inzozi yagiye gushaka abantu abakarudaya yarabahamagara guti mumbwire kandi utagira ngo yahamagaje abakarudaya ngo abice yafashe abapfumu bo mu gihugu cye uzakurikira amateka ntabwo yabwiye abakarudaya ngo ni mugiho mbice no yafashe abapfumu bo mu gihugu cye aravuga ngo kuki mutabimenye umwe aravuga ngo harundu bana n'Imana zibana n'abadafite imibiri ari Daniel kuki bavuze ngo Imana zibana n'abadafite imibiri bagahamagara Daniel kandi yambaye umubiri nuko bazi Imana zitagaragara physically yego sibyo ariko zivuga zikora Daniel aje itandukaniro ry'umukarudaya yitirirwa ibyo yakoze ariko itandukaniro ry'uwakoreshejwe n'Imana Imana niyo yitirirwa imirimo igukoresha iby'umukarudaya yakoze abashaka mu icyubahiro cye ariko iby'umuntu akoreshejwe n'Uwiteka abashaka mu icyubahiro cy'Uwiteka rero bara mama ye bayobora Babuloni bagira bate jusqu'à présent uyu munsi bitwa ba Illuminati nibo bakarudaya ubwo exactly nibo bakarudaya Illuminati ngo nabamurikiwe n'uwuhe mucyo abantu badukurikiye Illuminati bisobanura bamurikiwe yes Illuminati bivuga bamurikiwe bafite inzego abafrimasons bo ba Freemasons bivuga bubatsi bubuntu
abubatse bubuntu ndaje gatoyo ubwo bikomejeho tubivugeho gato sicyo nshaka kuvuga aba iliminati bafite inzego amategeko bashyize freemason izinishami ryo muri iliminati yes n'abaroze kurwanishami ryo muri iliminati ko iliminati n'abantu bake cyane si butuje kugusobanura noneho abo bamurikiwe nibo bamurikira nabandi nibo bari kuyobora isi iyo mpamvu bazana internet satellite network byose tubikoreramo kuko imana yemereye ko Daniel ajya gukorera ibaburoni kubikoramo si ikibazo ntega matwi internet bisobanura iki I don't know internet kwinjire mu isanzure sibyo cyangwa se entrer net tujye mu isanzure exactly tuyobora baririmo iri sanzure ry'isi riyobowe nabo ngabo kabiri satellite satellite du setting dushire kumucyo kumugaragaro cyangwa kumurongo okay nabyo wabishyira dushire kumurongo dushire kumucyo dushire ka rubanda urakoze noneho ibyisikora bo babibone bayiha umurongo ngenderwaho ari ku isi ntibayobora ahubwo bo bagire bate bayiyobore niyo mpamvu batubwira ngo igihe cyashize n'ukuri ndababwiza ukuri ba Kristo nshuti z'umusaraba bibiri ivuga ikize iravuga ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe ariko bategereza uwiteka bazaba bari kugenda hagarara utegereza uwiteka ijambo ryarambwiye ngo izuba rizarasa rifite gutwika kuri bamwe rizabatwika abazi reskatoloji bakunda gukurikiranya aya mateka y'uruhererekane rwa bibiliya rw'ubuhanuzi butarasohora bavuga ko ibyayishure Yohana izuba rizarasa abantu bagashya ibisebe by'abantu abantu bafite ibisebe izuba rigakubita mu bisebe bazazerera bazenguruke izuba rizatwika maraki niko yahanuye ngo ariko rizaba rifite gukiza mumababa yaryo ribabera umucyo iryo zuba ni irihe ni Kristo niwe mucyo wacu Imana ishimwe niwe zuba niwe utumurikira none se abitwa bariminati bamurikiwe nande ariko twebwe twamurikiwe n'umucyo wa Kristo kuko Kristo niwe mucyo kuko Kristo niwe mucyo wacu niba rero umuntu yaramurikiwe n'undi mucyo utari wa Kristo egariko ariwe antikristo niwe uri kurwanya umucyo nyamucyo noneho arafata byose abishyire ku mugaragaro yego harazamo rero amategeko kunaniza ibintu runaka by'imikorere kubera iki bibiliya yaravuze ngo ntidukirana n'abantu bafite iki inyama n'amaraso inyama n'amaraso dukirana n'abatware n'abategeka isi y'umwijima n'abategeka isi y'umwijima already babategeka isi y'umwijima bamaze kugeramo n'imyuka mibi y'ahantu ho mwijuru n'ubutegetse butatu bwaho none utekereza uri rubanda ugiye kurwana n'umutware ndibuze kurangiza niba cyazo ngo abantu ndabamo gute izo mbaraga ndazibamo gute ariko ndagisubiza nyuma ntaza kuza kusoreza niyo konkrize bwe ba Kristo patri dukwiriye kumenya imbaraga duhangana nazo kugira ngo tuzikubite niba utemera ko imikorere y'imyuka ibaho n'umwuka wera ntuwemera none se kuki hariho ikirere cy'umwuka yego kuki hariho intambara yo mu mwuka se iyo ntambara yo mu mwuka uburwana nande ibirwana nande uwo mwuka barwana nande niba hariho intambara yo mu mwuka egari ko nibitero byo mu mwuka birahari ibyo bitero byo mu mwuka ntabwo bije none nibyo twita karande bihereye icyo gihe ya ruhererekane mu ruhererekane kuki bikurwanya uri umukristo sogo kurwabizera yabivuyemo rero Aburahamu abisohokamo yabisohotsemo birandanirwa n'iki kukurwanya ko sogokuru wawe na wayeho yavuye ubwo byasaba ko nanjye mbisohokamo exactly ndabisohokamo none ndabisohokamo gute rero reka nkubwire patri buri muntu wese iyo uza hujya umenya aho uva yego iyo uzi naho uri gusa biragorana kumenya aho ujya uri aho uri ariko iyo uza hujya umenya aho uva icyo cyo kiba cyoroshye rero mbere yo kuvuga uko tubisohoka mureka tubanze turebe ya karande yego patri imbaraga z'abarozi ziriho we abakristo barakijijwe bagumanya umubabaro we ndashaka kuza gutinda kuri karande ariko cyane cyane y'ubukene kuko abakristo barakijijwe uza kumva wenda sinzi naho uza kuhakoraho iyo ngiyi iroroshye karande y'ubukene iroroshye umuntu agahora ahubwo gukira ukabura amahoro mu by'utunze naye akaba ari karande iyo karande mbi ntabwo karandi kubo ntabwo bose ntibafata kimwe bose ntibabuza gukira hari nabo yemerera gukira ariko bakababarira mu byo bagezeho
bakabindushyiza abakire. Ariko uzi guhura n'ikigeragezo cy'igisirimu kibaho se kigisirimu cyambara ikote kikadodesha size wambara kikajya kikwambara kandi ukagikwira ibaze kikaryama kuri matera uraraho kikiyorosha ku gitanda kizengurutsa kuri matera y'amazi ukakijyana muri pisine koga urumva uri makiya nacyo kikimakiye mukaba musa ku rwego umuntu abone ikigeragezo mu ishusho yawe. Numenye kubitandukanya umuntu n'ikigeragezo. Hanze aha abantu bararushye. Iyo karande ishyigikirwa n'iki mu isi kukiguma izenguruka mu isi. Kumena amaraso atariho urubanza. Izi nda zikurwamo n'uburyo bw'igihango cya Satani. Izi ntambara ziba hato na hato abantu bamena amaraso atariho urubanza. Ni igihango cya Satani. Ikindi hari ibikorwa byo gusabana nabo. Aba homosexuality abasambana bahuje ibitsina mu buryo bwo gusabana n'iyo myuka ni mureba na mbere nicyo Sodomu na Gomora yazize. Yes. Ntago bije none cyahozeho abantu ibintu byinshi bigenda biba bikurura iyo karande noneho kugira ngo umuntu agire amahoro muri rwa ruhererekane rw'imyuka abakura mbere bacu bemeye gutamba ibitambo kugira ngo base n'abisegura ukuboko kwa ya myuka bagira amashyiga bahagarara nibakomera bakomezwe na kwa kuboko nibatera imbere batezwe imbere na kwa kuboko niba babatware batwarane na kwa kuboko barakwisegura bagirana isezerano nabyo batanga igitambo batiri ahuri ufite bibiliya ngo umfashe reka dusome uyu murongo w'igice cya 15 mu rwambere rw'Abakorinto umurongo wa 44 15 urwa mbere rw'Abakorinto dimonda hareba umurongo waho wa 44 umva uko havuze wahageze njewe nahageze haravuze ngo ubibwa ari umubiri wa kavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka niba hariho umubiri wa kavukire hariho n'umubiri w'umwuka 45 uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ariwe Adamu yabaye ubugingo buzima naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo ariko umwuka si ubanza ahubwo habanza ubugingo habanza umubiri umwuka si ubanza habanza umubiri iri jambo muryumve ntabwo nza gutindaho ngaho umwuka si ubanza habanza umubiri ngo niwe ubanza hagaheruka umwuka none reka mbabaze umwuka w'Imana muri mwe utuye muki tuye mu mubiri si mu mubiri twe tuwutwaye hanyuma Kristo adupfira yapfiriye iki umwuka n'umubiri n'ubugingo mu byo Yesu yacunguye n'umubiri wawe urimo yaguhaye imbaraga z'agakiza ngo gatware umubiri ariko umubiri ntuzigera ukizwa umubiri ariko wakuyeho karande Imana ishimwe. Ubwo ndimo ndatekereza n'umuntu nimo kugeza. Niba Yesu yarakuyeho karande ku mubiri, akarande ufite. Yego. Ariko niba uzifite, iganirire. Ari ukubwira ngo nazo mfite rero bite we icyo bita karande akacyita ibindi ashaka kubyita byo niyemere ko ari karande. Reka nkwereke iki. Uziko umuntu ashobora gutunga ibintu byawe. Warangiza ukamubera umugarago. Kandi ari byabatunze. Kandi ari byawe. Byaba byatewe n'ubujiji bwo kutabimenya ariko. Abahanga, hari n'igihe wamenya ntugira icyo ukora. Abahanga bavuga ko abantu batandatu bonyine ku isi bashobora kwitunga imyaka 600 nta n'umwe uringanije. Bagatunga isi? Imyaka 600. Buri muntu abyaye uko ashaka ntawe ukora. Erega isi ifite ibyihagije. Patiri, isi ifite ibyo yarya. Abantu bagakomeza kubaho nta kibazo ahubwo ikibazo nuko abantu birundaho ubutunzi babunyaza abandi kubera iki ya myuka ntiyemerera abantu kubana amahoro irashaka umuvurungano kuko amahoro ni ikimenyetso cy'ubwami bw'Imana hanyuma intambara ni ikimenyetso cy'ubwami bwa Satani intambara zizahoraho bamwe banyagwa ibyabo abandi bakurwe mu byabo ibyo wari gutunga bitungwe na wa wundi afitanye amasezerano n'abandi isi ayibone ayigire birasabwa ngo usenga
ufite imbaraga ziruta ya myuka yamuhaye bwa butware ubutware bwawe bujye kunyaga ubundi butware kugira ngo ugere ku kishaka kugeraho yego niba warubatse ugasenyerwa ukeneye imbaraga z'ubutware buruta bwa gusenyeye niba waraboshwe ukeneye imbaraga z'ubutware buruta ubukuboshye niba bakuraguriza ukeneye imbaraga z'ubutware ziruta izo baragujemo izo mbaraga z'ubwo butware ni za Kristo ntizikora utazihamagaye ntizikora udakoranye nazo kandi nturwana utarwanye ikimwacyumva ntabwo urwana utarwanye iyo urwanya wikururira intambara yes rwana hangana ararwana gute iyo murgiye kurwana bwango nahangana arabigenza gute aruza akareta agategamo akavuga ati ndabyemeye ugasanga avuga ati niki ngiki nagize ararwana gute hari amasengesho y'intambara patri amasengesho y'intambara baho yo kugaba ibitero ugakubita urufaya nta gukura yugasenga amasengesho Eliya yarayasenze azamuka umusozi Karumeli abwira Imana ngo igihugu cyaranyazwe sinemera kugihagararamo ndi umuhanuzi njyenyine iki gihugu gifite imiryango kibarizwamo yegura amabuye 12 ahagarariye imiryango 12 aravuga ngo iyi miryango yose ihagaze hano mu izina rya yamabuye dore isengesho muvandi asenga isengesho mu izina rya bose kandi ari umwe hari intambara yo kwegura umuryango wa sogokuru wa wanyu umuryango wo kwa nyogokuru ukayegura ukayihagararira ukavuga uti imiryango ndayibyukije ku gisasiro ibicaniro bya Satani ndabisenye indasago baguciye ukazisibisha amaraso ya Kristo Yesu warwana gute hari intambara shuti z'umusaraba aba Kristo nitutarwana turashira Haruza wakubwira ngo ndarwana kandi Kristo yararwaniye akumva ko atakuriye kurwana. Umana insinzi nyine none se kuki wumva ufite intambara yarakuneshereje. Yesu erega reka mbabwire. Twakijijwe urupfu rw'iteka ryose. Kristo arangije aduha imbaraga zo kugira gute? Zo kunesha. Izo mbaraga ni zo kugira gute? Izo kunesha. Kuki yabwiye abigishwa ngo muzahabwe imbaraga umwuka wera? Namanukira. Ni imbaraga zo kugira gute nyine? Uratubwira. Ndababwira. None se niba ari zo kunesha ukabuho rutsindwa. Izo mbaraga zikora niki nawe asubwa arazifite arazifite niba avanga azifite kandi akaneshwa n'icyo go zirishye bivuga ko zigaragara mu kunesha uzifite reka tuganire hari uburyo bwo gukira mw'ibikomere ni inzego nyinshi abantu bakira mw'ibikomere reka twifashishe urugero ikindi gituma umuntu akira ibikomere nabyo nuko ubona umuntu gutega amatwi uramubwira ukaruhuka urugero rwo kubona umuntu ugutega amatwi ataguhaye inama z'uburyo ubaho akakumva gusa ariko ntakwigishe kubana n'igikomere kuko igikomere gikira umenye kubana nacyo yego abantu niko nago gishira ubana nacyo yes nibwo buryo bwo gukira igikomere kumenya kubana nacyo nibwo buryo bwo gukira igikomere. Ite nkubaza akabazo ngize kubaza n'ubundi kuri radiyo yemwe nabaga ndiho ndabaza ngo ubwo ukoza ngo itamwibuka tukinjiremo. Nirimo mbaza ngo kubabara no kwibagirwa cyangwa no kwirengagiza kuko uvu no gukira arimo kubabara cyangwa kubabarirwa. Kubabarira nabwo si kwirengagiza ahubwo no guhabwa imbaraga zirutumo babarufite. Niko kubabarira. Kuko iyo ari kwirengagiza babyita uburyarya. Yego. Ikiriho cyo nzi nuko imbabazi zidasiba amateka. Ariko imbabazi nibihe ugira birenga umubabaro wawe yego yes ihwanye n'icyo ngicyo icyo nashakaga kuvuga urugero nayo ngiye kwifashisha sinzi niba utanyibagije wari ugiye kuvuga ngo ari ubwo bwinshi abantu bakira mu ibikomere iyo umuntu yaguteza amatwi ntaguha inama z'uburyo uba mu gikomere umuva imbere uruhutse ariko ntuba umusizeho umuruho ntuba kuvuyemo umutega amatwi akavuga ukamwumva abasigaye ikindi cya kabiri kumwigisha uburyo bwo kubana na cya gikomere niko kugikira ariko uhita mwigisha uburyo bwo kubana n'igikomere aguma gukomereka kuko umuruho muri we nawe ubwawe uramutoneka abantu benshi basenga muri ubu buryo bwo kujya imbere y'Imana bakavuga ariko ntibahakura isomo ry'uburyo bajya kuba muri bwa buzima baje kubwira Imana babagategereza ko ari kiri kigiye kuza bagategereza impinduka ugasanga umuntu yarasenze ntihagira igihinduka ariko igihe asenga yari yizeye ko bishoboka yego ntabwo uko kwari ukwizera ntikwari no kumvwa ahubwo umuntu wawe w'imbere wari ufite wa mubabaro wari uri muri wowe yaruhuwe n'uko uwuvuze
uragenda ariko mu ruho nti wabusize hamwe wasengeye warongeye urabujyana ari kuroroherwa kuko amagambo wayatanze nti wahakura uburyo bwo kwiga kubana na wa muruho ngo wa muruhutse ikamirwe na strategie nshya wabonye n'abantu benshi basenga niko bameze bajya imbere y'Imana bakavuga ariko ntibumva nibagira umwanya wo gutega amatwi nibagira umwanya wo gutega amatwi nta nubwo bumvira icyavuzwe n'Imana ushaka kumva Imana nagendere mu byanditswe agendere ku ijambo ry'Imana ukore nk'uko Imana yavuze nushaka gusenga asenge nk'uko ijambo ry'Imana rivuga asengere mu mwuka no mukuru wowe urasengera mu mubiri umubiri bari kuroguka burogeka buri gihe warangiza ukabusengeramo ntabwo isengesho rizaza soka usoka mu mubiri ugasengera mu mwuka soka mu mubiri usengere mu mwuka birasaba kubyarwa nawe niki gituma usengera mu mwuka nuko ni ntambara urwana ziri mu mwuka urarwaniza umwuka uri mu mubiri wowe wowe urarwanya ibyo kwa sogokuru wawe yarashize yarapfuye agutera nk'umuzimu uramurwanya uri umubiri gute nawe yaje ari umubiri wapfuye tibivamo usabwa ikirere cy'umwuka kwinjizwa mu mwuka mu bitaboneka kubera icyo ugira ubwenge bwo kwishyuza Imana ibyo yavuze ariko kandi bibitse mu mwuka tugira ubwenge bwo kurasa ibibombe mu mwuka urwanya byafasha amasezerano yawe ndimo ndakunda niba bifatirwa mu mwuka sengera mu mwuka niba tubyarwa n'umwuka sengera mu mwuka karande zirakira birashoboka karande zivaho birashoboka ubu bukene ndi kubabwira mureke patri ndabikubwiye ndi hano Anicet niyo mugabo ndabikubwiye Imana igiye gukorana n'abantu kandi bafite amafaranga Imana igiye kuyamena ku bantu kuko uyu munsi agiye kumene ku mwuka wo guhinyura abantu b'Imana kugira ngo abantu b'Imana bumvirwe Imana igiye kubaha ubutunzi uburyo butuma bazavuga badasaba yego uburyo bazavuga batasabirije badashonje kuko uyu munsi isi ya none iri kwemezwa n'ibigaragara Imana irabitanze bakozi b'Imana Imana irabitanze ngo mubigire n'abagendera kuri ibyo babona ibihamya Imana ishimwe Imana ishimwe wowe uraturwana ni Pawulo yavuze ngo iki yaravuze ngo intwaro zacu si nk'iz'abantu ariko zigira imbaraga zo gusenya ibihome ngo dufatamire ariko ibyo yafataga ni ibiki kuko muvuga ngo nta karande ibyo yarari gufata ni ibiki yavuze ko ari ibitekerezwa mu mitima noneho akagomorora Kristo akabigomorora Kristo noneho agafata nabishyire hejuru kurwanya nde Imana none se ndabanda kurwanya Imana ntago twababonye urwanya umucyo nuvuga ko afite umucyo utari uwo muri Kristo. Nacyo Yohana yavuze mu Rwanda rw'abantu bavuga ngo avuga kuri Antikristo. Ubese utavuga Kristo ko yaje afite umubiri agapfa akazuka ngo ni Antikristo. None dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima. Intambara yacu si nk'iy'abantu. Urwana nande niba utari kurwana nawe. Kuki narwana mu mubiri kandi nk'abarwanyi n'abantu ndwaniye mu mubiri? Yes. Ubwo yabwiye intambara ni gute? Pawulo yavuze yo nambara ngo intambara si yatumeze n'iy'abantu yavugaga iyi ahubwo kujyana n'umuntu twumva uganira n'ubwo bwenge bw'umuntu uri kutwumva uganire n'ibyo bitekerezo intambara yacu si nk'iy'abantu iz'abantu nizihe ega bakoroga ntibakurashe anubwo yakoroza yakugezeho ntabwo yakugezeho yakorogeye kure ntabwo ari mu buryo bw'abantu ni mu buryo bw'Imana zitaboneka yego none wowe uri kurwana mu buryo bw'umuntu ariko utekereza Imana ibyo abisiraheli ngo nimuzenguruke n'ibibindi ni muri mu buryo bw'ubutara bw'abantu bwo ngubwo ntabwo ari uburyo bw'abantu none wowe uzanye umuteto barakuvuza ugiye kubavuga tunanye nzabavuga atugagurukije runaka umurwanya nanye mfite undi bahanga kandi y'abakarudaya ntitwice yasogokuru wawe ntiguhitane igihango cy'abisi kikuremo Kristo yaraducunguye yatanze umwuka wera nk'ubuturo turasabwa kuba abana b'umwuka kugira ngo turwane intambara y'umwuka turasabwa gukenyera insinzi kugira ngo dutsinde iteka ryose turasabwa kumenya ko hari intambara kugira ngo tujye twabona kurwana Imana ibwe didiyo ni ngomanuka hariya gusa yes ukageze ukageze uramenye wagomba kurwana umwe n'abarwana mu mwuka bigenda badahisha niki none tugaruke iki kintu ni ikintu kizaga
uzagarukaho kenshi kumukanguza ndo kabivugaho cyane inshuro nyinshi bakabyumva abantu kuko hari gihe uba ijwi itararimwe cyangwa inyenyeri ituritse ivuga kuri ku butumwa bwiza hakazi akazi inyenyeri za pirate zindi zihinyuse iki butumwa za buvuga inyenyeri ndagumwe mu bimenye ko hanze hari abantu bafite inyenyeri hari abantu banazisenga yego abantu basenga inyenyeri za eh hari nabantu bitirwa inyenyeri z'imikara ugasanga umuntu ni black star ntabwo aba yarabikoze gutyo gusa buri muntu afite igihango hari abasenga ukwezi hari abagera igihe cy'umwijima bakagenda bakavuga ngo ni wo dutwikira ibigaragara byo mwisi turi ahataboneka kuko niko kuboko kwawe ibigirwa mana bifite imigenzo myinshi igenda ikorerwamo ariko abanyamwuka bari kurangara none ikintu gitangaje ni kimwe gutu umuntu ajya kumupfuma njyewe nicyo ndi kubabaza yagerayo akaroga Patrick Patrick uba kumupfumu simbayo umupfumu kwa taja huba nawe kutagiye yo agakecuru kambe busaka kazenguruka inzu yawe kakazenguruka inzu yawe katabatijwe kadasenga nikabatijwe nikaryigaburo ryera ndikigeze gasengerwa ntibanagasohoye nibura ngo bajye kugasengera nta fishi yako gafite arakana bagasengeye mu rusengero ariko se ariko barokore nagiye muhumuka umuntu azunguza utuntu ku rutaro kumbe ku nkoko ahuhemo dukaraga tukubuza amahoro ndi muri Kristo Yesu hanyuma se kumupfumu hugeze yute ko bageze bakakudihira umutuma gukuye muri Kristo gute agukuye muri Kristo ate question mark bibiliya yatubwiye ngo hari umubiri wo mwijuru uwo ntimurawambara ntawo murambara bibiliya yavuze ngo hari n'umubiri wo mwisi ngo kandi buri mubiri ugira ubwiza bwawo ntabwo murambara umubiri wo mwijuru Yohana yaravuze ngo urabitswe yaravuze ngo uko tuzasa nago kurerekanwa nago kurerekanwa uwo mubiri urahishwe icyo tuzi nuko Yesu ndi yerekanwa tuzasanwa tugasana nawe tuzambara indi mibiri mishya ariko warangiza ukambwira ngo no mubiri wawe uri muri tugana ku musozo basohoka gutinzura na zino karande zo nambara nabwo wasohoka mu nzu utazi ko winjiyemo nibuzi kuyirimo gusohoka birashoboka ahubwo shaka umuryango uwo muryango ubonekera Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo kandi mureke mbabwire isengesho rya ukungana ukusa aho utuye naho ukorera niyo waba uri umunyantege nke ya Patrick Imana ikorana n'imbaraga z'umuntu nk'uko ziri iki cyo mukimenye mukigendereho kandi mukibuke yabwiye Gideon ngo genda uko imbaraga zawe zingana mbabarira umbwire imbaraga Gideon yari afite n'izi nizo gutse kuri umuhini wo guhura ingano na kindi umuhini wo guhura agakorera umuvuri najya mwisekuru mwise ntabwo ari imbaraga zo kwirukana ba Midiani sinizo kubatera ibuye sinizo kubavugiriza induru ni imbaraga zo guva mu buvumo gusa akajya guhura ingano ariko Imana izahagurukiramo izihagurukiramo kuko utakoreye ahahishwe wagiye kumugaragaro Gideon nturi mu buvumo wagiye ahabona nawe va habona ahatabona jya mu kumugaragaro mu mucyo wa Kristo ubwire Satani ngo ndakunesheje vamo vamo gisekuru kiwanyu jya mu mucyo wa Kristo ahagaragara umunsi imvura yaguye Eliya amaze kuyihagarika numunsi yatumye Obadi yaramuga ngo genda ubwire umwami ko ndi hano genda ubwire umwami ko ndi hano niba abwiye umwami ngo ndi hano uwo munsi ahabu aza nibwo Eliya yavuze ngo imvura niyongerikwe vahihishwe vaho bagupfuritse umupfumu yarakupfuritse atwara ifoto fata umubiri wawe tuwushyire Kristo Yesu batwaye umwambaro ngo iyi imbere barayitwaye batwaye iyi imbere abera dufite umwambaro dufite umwambaro wa Kristo ngo izina niryo baziritse duhabwe izina rishya cyanditswe ku ibuye ryera ritazwi n'umuntu niba wimenyeho icyo tugaba igitera umugabo wacu ni Kristo Yesu dusenge sohokaho wijijwa wiboho ariko tuvugishwa umwana nk'urumogi tumwemerere abakobwa babindaya tubemerere umugabo acyura inshoreke tumwemerere imyaka 40 igera udashatse imyaka 40 igera utashatse tukwemerere ucuruza uhombe buri gihe tukwemerere kubaka inzu bikunanire tukwemerere buri munsi credit za banki ubuke n'ubuhobera ati nuko nakunda umuke n'umuhobere tumwunga ubumwe amaraso yawe naye mu nkwane tubyemere ngo ntimushaka kuva muri karande ngo ntimushaka kuva muri karande barokore ni mukanguke ubuki ndabibabwiye mbisubiyemo
ijambo riravuga ngo ingororano n'ubukire icyubahiro n'ubugingo. Kuki mushaka ubugingo gusubukira mukabure? Tukabushira ku ruhande. Arabatubwira ngo byo ni byisi, naga ari byanyu. Ni byisi. Nibo gakunda ibyisi. Ibyisi kuki mwambara imyenda se? Ibyisi ubyisi byo yakozwe nande se? Ni byisi naka wa mugabo twari kumwe muri studio akajya avuga ngo Imana ni y'inzungu ngo ni muyihorere waje muri studio kugira gute ubi Imana niyo duhunga uri muri studio uri gukoresha mikoro y'abazungu waje mu modoka y'abazungu wambaye isaha y'abazungu imyenda ni y'abazungu ngo Imana ni inzungu ni muyireke ubwo muri byose ni yikwiriye kujugunwa kutarajugunya umwenda wambara ubukire n'ubwisi ubwisi se wowe utuye kuki utararema inzu mwijuru se ngo abari hujya ko ako tujye tuvugisha ukuri none se kandira gukubise igise kurukira kuziritse amasezerano ya nyogusenge wawe kugezeho umujinya w'abacyaba ni ufite umuvumo w'abahani wugendana uwabasinga ayo nukubwira ngo nisanga nakoze iki wabagesera ni ufite warangiza wowe uragenda utubwira ngo ngiye ngo nteye ngo mu muryango w'iwacu ngo nokutumeze ngo mu muryango w'iwacu niko turi warangiza ngo uri cyaremwe gicya kandi ukigira ingeso zo mu muryango wo kwaso va muri karande indahiro mwarahira gasizo wirirwa urahira ujya kumva umuntu aravuze ngo kanyagwa uranyagirwa ari umukristo ari uranyagirwa iki ko nibyo wajyanywe byaguhejejeje ngo akaje karemerwa kemerwe namwe mugashaka ariko ngiye ni sete harako ndakeneye naho muri nako kwacinara Yesu ba Kristo twemere karande zibahitane hanyuma tubabwirize kujya mu ijuru mwisi mwaragize amaganya patiri umunyamibabaro wo mwisi uzabona ijuru azaba ari kuye ku musaraba hamwe cya gisambo cyari kuye nene se yakuvuga ngo umukire ngo nawe kugeba biragoye ngameze nkaho umukire wahese nuwumva nta na kimwe akeneye twabisobanuye mbere yego umukire ni umuntu wumva nta na kimwe akeneye kandi umukene ni umuntu wumva ari cyo akeneye ufite icyo akeneye wumva akeneye guhaha ufite icyo akeneye kugeraho nta mukire wo mu mana yugeze ikintu icyo ari cyo cyose ukeneye urumukene wacyo icyo udafite ku mana turasenga niki gituma dusenga buri gihe urasenga ukumva hirya hari ikindi cyumba ukinjirayo hirya ukumva ikindi ukinjirayo mu mana turakomeza ukenye mu mutima ugenda winjira hirya ukagenda ugwiza imbaraga kandi ko njabone kuja gusabana n'Imana niko nakandeze nakuvamo cyane no mu mana turanakomeza n'ahantu umuntu nyanekeza ko narwe gushobora kujya vuba ngo hanageze byararangiye namaze byaruzuye ahubwo turakomeza none ndagira ngo tugane ku musore ko uyu muntu dukurikirana ukirangije arakorerwa deliverance kuko deliverance ziremewe deliverance utayemera ntatubuza kuyikora rega iki mukimenye ko imyemerere y'abantu sishingiro ryo kwemera kwacu yego deliverance ni ukubohorwa geste prophétique zirakora na Yesu yasize ama akondo ku mpumyi arakabwira ngo jya kwihumanura agera humuka yari deliverance kuki satamuhumanuye ko ari we waremye amaso kuki ataremye irinda mucomeka kandi ko yarabishoboye ko yarabishoboye ariko ibintu murimo ni ibiki niba abantu batoboye ku mabati bakamuhingukirizaho Kristo ahagaze wowe uri mu biki ubuse natwe dushyireho indurugensi ya tujya tubasaba ikiro cy'ibyaha ariko hari abantu bahakana ibintu kandi ibyo mwemeye nibyo byinshi kuruta ibyo mwari mukwiriye kwemera ngo mukire kandi ikinyoma kisa nkaho ari cyambaye ishusho y'ukuri ibyemewe byinshi ni ikinyoma ariko bisa n'aho byamishusho y'ukuri nibyo byemererwa ko abantu bemera majorite bemera bifitwe n'abantu benshi urakoze Imana iguhe umugisha bibiliya iravuga ngo umutwaro muzawukurwaho no gusiga gusigwa igitambo cy'amaraso gikurwaho n'ikindi Kristo ni igitambo cyacu kabiri ituro mu mwanya w'ituro igitambo mu mwanya w'igitambo nabisubiramo mbibabwire Kayini ntiyigeze azira gutura injonjori babisobanura nayo yazize gutanga amaturo mu mwanya w'igitambo arabyitiranye Abeli yazanye igitambo kiva amaraso Kayini azana amaturo atari igitambo kandi Imana yasabye igitambo niba ari igitambo ni igitambo twaragitambiwe niba ari ituro ni ituro Yesu ntaturo yagutangiye yatanze igitambo tuvugisha ukuri nk'abakristo gusigwa biremewe sibyo amavuta ashushanya ibintu bitatu ubugingo umwuka n'ubuzima ubuzima bwo mu mubiri gute mutinda mu bugingo gusa no mu mwuka ku mubiri ntimugeho bazakubwira ngo ugishe inyigisho z'abantu kuko bagarura mu mubiri cyane z'abande z'abantu none se harya habanza ubuhe mubiri n'uwo mwijuru cyangwa abanza umuntu
umubiri wo mwisi urakoze cyane none tubwirize ndese nje kubwiriza uri mwijuru reka tubwirize uwo mwisi kuboho ku buryo butuma ajya mwijuru bose nzatura umutwara atawikoreye tugana ku musozo aba bantu barakira gutire urahari ndagiye kubaza ngo barakwega deliverance nande deliverance kuri telefone turakuvugisha turagusenga abwo ari twe tugusiga amavuta twayasengera ukayisiga sibyo yego nimero za telefone ziriho wende iki gihe cyo wumvisha iki kiganiro azaduhamagara gihe abone uyu mwanya natwe tumwitabira gihe tubone uyu mwanya ko nkuwatuhamagara uyu mwanya turi hano bisobanuye ngo tumwitabe kandi we yahamagara turi mu kindi kiganiro turi mu kiganiro urakoze cyane bisobanuye ngo niba wabonye umwanya tegereza nabandi bawubone ntubabazwe nuko ufite abandi batawufite urahari ariko banza umenye ko niba nabandi bahari usengera abantu cuti z'umusaraba iki imana duhaye kandi Yesu yarabivuze ngo namani yavuye muri Siriya aza gukirira muri Israheli kandi nyamara muri Israheli ababembe bicwa bapfa ari benshi ariko namani waragenda arakira singaho mabwiye reka mbibabwire nse nkuca amarenga reka mbibabwire nse nkuca amarenga nshaka guhindura uburyo bwivuga butumwa uburyo tutazongera kujya duhamagara cyangwa duhamagarwe ngo dusengera abantu nshaka no kujya mbwiriza nta nimero za telefone twakize kuri ntuzi sibyo tuzajya dushyiraho nimero za zindi za telefone tuzireke abaduhamagara barahari nabo duhamagara barahari dushaka gukora kuvuga ubutumwa buhindura nta mikino y'umuntu wumva ngo ajye gukwirakwiza Yesu yaravuze ngo niratizezwa n'ibyo muvuga bizezwe n'ibyo dukora urakoze cyane ibikorwa ko ari bikina ahangaha ariko ubundi hari ikintu twasimbutse tunagisubiza tugiye gusenga kuki umuntu akoreshwa ibitangaza kenshi kandi mu bakozi b'Imana batandukanye ibitangaza ibyitirirwa Satani uzi ikintu twazize kuki byumva ko Satani wabikoze dore ikintu tuzira iyo umuntu yasengewe n'umushumba ufite imbaraga z'ibitangaza nawe ahabwa umuhamagaro wo gukora ibitangaza impamvu mu Rwanda muhinyura ibitangaza nuko abamisiyoneri baje mu Rwanda batari abanyabitangaza bari abanyabutumwa abaje n'itsinda ryitwa Betania ryari turutse Sweden aba ba Betania bari bacitse urupfu kurengana kw'abizera baza kubwiriza badakora ibitangaza bazanye ubutumwa nuza n'ibitangaza ibi mwirirwa muvuga ngo abashumba ngo basengera abantu bakagwa hasi abadayimoni Yesu yirukanye mu muntu se we byagenze ko baguye hasi ko we yaguye hasi erega mujye mumenya ibintu niba utizera ntibisobanuye ngo ibyo uwizera yakoze bihinyurwe sibyo ntabwo bisobanuye ngo bihinyurwe wowe mbere yo kugenzura umwuka banza umenye ngo nkorana nawo niba ukorana n'umwuka ugenzura umwuka akurimo ibi mwirirwa muvuga ngo tuzamenya gute ngo umukozi w'Imana n'utari uw'Imana kugira ngo umenye umukongo mana ijya muri Kongo niba ushaka kumenya umuntu nyarwanda ajya mu Rwanda ntushaka kumenya abakorera Imana yikorera muzahurira mu kazi sibyo niba rero utabamenya ubwo urakazi uyaze nyine ntahuri ari mu batayikorera ntubamenya n'abayikorera ntubazi suza huva nahuge Reka dusenge. Sinzi ya kindi wavuga ro telefone za hano ku cyo kiganiro musaza bana z'umukanguzi iri ni jwi gumukanguzi. Telefone ni 8 7 6 0 7 8 2 8 6 2 8 6 niyo nimero irakwitaba iyihari yo dufite umwanya. No kuri WhatsApp bihari. Ubuje unyitabira telefone nitwe. Asigaye kandi buri wese dukurikiye yongeye itekereza rero karandi murimo. Hari cyo wavuze gitangaje hari n'abakire ngo bafite karande z'umuruho. Ndakubwiye ngo karande y'insirimu iryana kuruta iy'inkene kuko karande y'insirimu gutera urushyi mu byo wagezeho naho iyo ubukene gushuka ko ari ibyo utarageraho biri kugutera kuruha aho kugira ngo nduhire mu byo nagezeho naruhira mu byo ntarabona nkibeshya ko nimbigeraho nzakira tuzakomeza ubutaha ariko iyo wabigezeho ntahumurugira ry'ibizagukiza kuko uba warabonye bihagije reka dusenge tuzakomeza kuri iki kiganiro senga Imana urakoze reka turarike mwene data Emmanuel aza dusengera uwiteka ari kumwe na mwene data TC ne kamuhinda ngo basenge nta kibazo mwegere hino egera hino akiramera TC asante senga ntacyo bitwaye birejejwe imana ibahumugisha amen
Mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusengera ababera b'Imana aho bari uwiteka bakureho uyu mwuka wa karani Mwizina rya Yesu Kristo zifashe ibyaha Haleluya Yesu mwene Dawidi dotaza wele banga Shewe ele stando Mwuka wa karande Mwuka ibisekuru Mwuka Imana zitagaragara Turazisanze Deshe agachiro Lesa molestando Jelestasa wele manda Zelesiri bini manda Shewe ele sta ele manda Yeso de polestando Kwa china la Yesu Kwa china la Yesu Get out here Get out here Get out here Abafite karande insirimo Ikarande insirimo Nire kure Ikarande insirimo Nire kure Ikarande yubuchene Ikarande fitwe n'abantu bacenye Bacire guhinduka Bacire impinduka Bacire ubuzima buzima Icyubahiro kibi cyawe Tukuramburiye amaboko Jehova Tugushimira ko ubahoya bera bawe kandi ubahaye ubuzima busha icyubahiro n'ikibi cyawe tukuramburiye amaboko turagushimiye abera b'Imana bagukomeye amashyi bagushimira ko imbaraga zawe zibabohoye icyubahiro cyawe kibaye muduhamagare tubafashe gusenga dukubita izo mbaraga kwa cina na Yesu Kristo amen amen amen.